Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka uhoraho abaho umugisha abarinde, usumba byose abaho umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uwiteka ushobora byose, data wa twese uhoraho abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro. Tumaze iminsi twiga ku bijyanye n'ibiva hejuru, twakurikijeho n'ibindi. Ikiganiro duheruka ni ikivuga ku bijyanye n'amarozi. Mu bijyanye n'amarozi, abarozi bariho, abarozi bararoga, hari n'abarogwa. Akenshi na kenshi nk'uko bimeze no mu madini, aho usanga umuntu witwa ko akorera Imana mu by'ukuri akorera umubi, ugasanga hejuru ya 80%, 95% se ni abakorera umubi kandi bari mu idini, ariko 5% ugasanga koko n'abana b'Imana by'ukuri bari muri ayo madini, niho babarizwa, ariko n'abana b'Imana nubwo bari aho ngaho. Ubwenge bwabo, ubugingo bwabo bwabashije kumenya ko idini atari ryo rijyana umuntu aheza mu byiza cyangwa iki, ahubwo ko umuntu kwimenya no kwiyobora mu nzira y'ukuri no mu mwuka ari byo bimubatura, kandi ntabatwe n'ikindi inyigisho zose zifunganye cyangwa se zifite aho zigarukira, ibindi ngo ukabikorerwa. Iki kintu uko kiba mu madini ni nako kiba mu bantu bitwa ko bavura abantu imyuka mibi. 90% by'abita abaganga, by'abita abavuzi b'amarozi ni abesikoro, ni ababeshyi. Ahangaha maze imyaka irarenga nka 25 nzi mbona abantu basengera abantu bikarangira babasambanyije, yamusengeraga. Nzi abantu bavura umuntu imyuka mibi yitwa ko ari muganga, bikarangira ateye abagore inda bagera mu 10. Tujye ku kibazo cy'abarwayi. Umuntu warozwe, kumuvura hari ikibanza gukorwa. Nta murwayi wese uvurwa atasuzumwe ngo hamenyekane icyo yarozwe, uburyo yakirozwemo, n'uwakimuroze n'icyo yabikoreye. Utaramenya ibyo ngibyo ku murwayi rwose nta n'icyo washobora gukora. Ahangaha rero niho consultation iba ngombwa. Iteka umuntu warozwe haba hari imbaraga zimuriho, nukumenya izo arizo, ukamenya uburyo zirwanya mu buryo bwabyo. Hari igihe aba ari umwuka bamushyizeho, bagahamagara umwuka runaka ukaza bakawutegeka gukora ibintu bibi kuri uwo muntu.
intensiyo y'uwawuyoboye nibyo uwawuyoboye azazira. Wa mwuka nawo ubwawo uzazira ibikorwa wakoze kuri uwo muntu. Hano mu isi y'ibifatika ndetse no mu isi yo mu mwuka, yaba uwambaye umubiri w'umuntu cyangwa witwa umwana w'umuntu, yaba imyuka, ikigize uko gikora nabi birakigaruka. Ntabwo bibaho ko bitakigaruka. Uko biba ku muntu wambaye umubiri ni nako biba no ku myuka. Umurwayi iyo utangiye consultation ye, ukoresha nk'uko nabivuze mu biganiro byinshi amatariki yavukiyeho, ukwezi n'umwaka n'amazina ye. Ibi ngibi biguha kumenya imwe mu mico imugize. Ya mico imugize ukamenya aho afite faiblesse mu mico ye, aho afite intege nkeya. Aho ngaho afite intege nkeya akenshi niho ibitero n'intambara bye biba bifunganye, niho biba biri. Urugero, niba urebye iby'umuntu ugasanga ni umuntu urakara vuba, urwana, hari igihe uzasanga n'abamuroze ari abo yakuye amenyo n'ibiki n'ibindi. Nubona muri consultation spirituelle y'umuntu ari umuntu ukunda ibintu cyane mu rwego rwo hejuru, nkuko materialiste, ushobora gusanga hari abo yahemukiye bakamuroga. Naza kwivuza ntacyo azakubwira, azarindira ko uzabibona. N'ubu umuganga mubi nawe uzabimubwira yuko wabibonye. Ntabwo ufite uburenganzira bwo kwenterefera mu buzima bw'umuntu nubwo waba uri umuganga cyangwa umuvuzi. Icyo umuntu yaguhishe afite uburenganzira bwo kukigumana nk'ibanga rye, ariko kuba atakikubwiye kiramugiraho ingaruka. Icyo uri bumugireho inama, uramubwira ko iyo umuntu yivuje akivuza nabi akira nabi, kandi ko umuganga umubwiza ukuri, kuko iyo umuhishe uba wihishe. Ibyo ngibyo urabimubwira, ukamubwira yuko iyo umuntu abaye umunyamabanga w'ikibi nacyo kimubera umuyobozi. Wa muntu uko ugenda umenya imico ye niko ugenda ubasha gusitiwa cyangwa se kwerekeza neza aho yatsikamiye abandi, hanyuma nabo bakamutsikamira mu buryo bwabo. Iyo bitari ibyo, hari n'igihe hari izindi zirucamo ukareba umwuka bamwoherejeho ukawumenya, hanyuma ukamenya uburyo umubuza amahoro, umubuza amahwemo, ukarwana n'ibyo ngibyo. Ibyo urwana nabyo ukabishobora kubura ko Uwiteka yashyizeho inzira zabyo, zirahari. Ababa batabyemera mu buryo bwabo bw'umuhamagaro wabo kuba imbuzarusaku cyangwa imvuzarusamu, bavuga ko ibingibi ari ibintu biri satanike. Mu bitabo bafite nk'igitabo cya Bibiliya, iyo usomye ahantu mu gitabo cya Tobiya, niho ubona uburyo marayika uwo yarahekeje, marayika yagiye agafata akantu k'akabuye mu mazi, sinzi yaje kurobamo n'ifi, sinzi ibyo yaje gutwika, idayimoni ya Asimode arayirukana. Uwo mumarayika ko yari afite imbaraga, ko atirukanye, atabwiye dayimoni ngo genda, ngo igende. Kuki yakoze iyo rituel akamubwira ibyo agomba gutwika bikanukira iyo dayimoni, yamara gusohoka akajya kwizirikira ahandi, ariko yabanje gukora rituel isohora ya dayimoni. Akenshi rero mu buryo abantu babamo
usanga baragizwe injiji, barabatsikamiye mu bwonko bakaboza neza, noneho n'ibyo afite mu gitabo ntabe capable yo kubisoma, ahubwo we akavuga gusa, kubera ko barimo barakora aho atonekara kandi adashaka guhindura, kuko afite faiblesse yuko adashobora guhinduka, afite imbaraga nkeya, ntabwo ashaka guhinduka, ibyo yemeye abimazemo igihe, ntabwo ashaka kubivamo, yabigumamo ariko nta bimvuza rusaku cyangwa imvuza rusamo ngo kuko uko usohotse ni kugaragara. Ahangaha bavandimwe, ndababwiza ukuri yuko nta muntu w'umurwayi ubaho udashaka gukira. Kudashaka gukira ni ukuhe? Iyo ugiye kwa muganga, muganga akakoza ati wumva ufite umuriro, ukamubwira ngo numva ntawo mfite, kandi uwo ufite nta muti w'umuriro ari buguhe, wenda baragupima n'umusarani basanga ufitemo n'utuyoka baguhe za Verimox n'ibiki byose, niba ngombwa baguhe mebendazole cyangwa albendazole, hanyuma nutaha wa muriro ukazamuka, uwo muriro nuba mwinshi uzatwika inyama zawe zo mu nda, umwijima, impyiko ndetse n'ibihaha bishobora kwangirika. Wahishe ko ufite umuriro, wivuje nabi. Imico yawe ubwayo mibi ntabwo ituma wivuza neza. Birababaza. Iki kiganiro ndagiteguriye harimo ibice bibiri, hari icyo bita kwiroga, hari n'uburyo rero ndi buvuge umuntu warozwe, cyangwa se uburyo umuntu yirinda ko bamuroga, ibyo yakoresha, byose turi bubirebe muri iki kiganiro. Kwiroga cyangwa auto envoûtement cyangwa s'auto envoûter, nicyo turi burebe, uburyo umuntu yiroga, turi burebe n'uburyo umuntu yakwibohora muri ubwo buryo yiroze. Abantu 80% by'abantu bavuga yuko barozwe, bakaba bafite n'ibimenyetso by'uko byarozwe koko, yuko barozwe, mu by'ukuri akenshi baba bariroze. Indwara bafite ibavamo muri bo. Indwara ntabwo iva hanze ku murozi wakoresheje ishusho runaka cyangwa ifoto yabo cyangwa imyenda yabibye cyangwa iki. Reka ntabwo ushaka kuvuga ko ibingibi biva mu ntekerezo, cyangwa ngo uvuge ko ari by'umuntu ngo yimagina, oya, bifite ahantu biva. Ariko akenshi mu ntekerezo niho umuntu yirogera. Ingaruka zabyo zo ziragaragara buri munsi. Ni indwara, ni amahirwe makeya n'imyaku, ni ibibazo mu muryango, ni ibibazo mu buryo bw'ubukungu, ni ubwumvikane buke hagati y'ababana n'ibindi. Iyo bigenze gutya rero ubigenza ute? Ese uyu muntu biba byaramugendekeye gute? Reka tubanze turebe uko biba byaramugendekeye. Umuntu mu buzima bwe hari igihe ageramo we ubwe agatera igiti cy'umunuko wo kwigaya muri we. Igiti cy'umunuko se kimeze gite? Ni igiki? Turi noneho ibizanye n'ibiki? Bisobanure uko nshoboye. Akenshi ibintu by'ibitabo dusoma ntabwo byose biba ari byiza. Hari igitabo usoma ugasanga umuntu aratanga ubuhamya bw'ukuntu bwamugendekeye n'ibiki, akagera ahantu akavuga ati ntabwo abantu bavuka mu miryango iyi n'iyi bajya baba bazima. N'urugero,
cyangwa se abantu bateye gutya na gutya ntabwo bajya baba bazima, bahura n'ibibazo, baba ari aba n'aba. Wowe urimo gusoma ako kantu ugasanga ni wowe kareba, ugasanga ni wowe yapoyitinzeho, noneho ugahita uvuga uti okay, iki ndakimenye. Twebwe ntabwo bijya bishoboka ko tuba abantu bazima, tuba abasinzi, tugakunda abagore, tukanarwana, ni ibyacu. Uko ubyemeye muri wowe urakomeza ukisomera, ariko la conscience yawe, intekerezo zawe zihishe na subconscient, n'intekerezo ziri imbere muri wowe kure zitegeka izindi ntekerezo zisa nk'izigaragara inyuma, zifata cya kintu zikakibika gutyo, zikavuga ngo twebwe ntabwo dushobora kureka kurwana, dushobora kureka kunywa inzoga, dushobora kureka gukunda abagore, ni ibyacu. Wowe wakomeje urisomera ugeze ku yindi page, ariko subconscient na conscience yawe byabitse icyo kintu. Ibitabo byinshi bimeze nk'urumogi, ibitabo byinshi bimeze nk'isigara, ibitabo byinshi bimeze nka kokayine. Urabisoma aho kugira ngo bivemo ukize, ahubwo ukabivamo wanduye. Hari ibitabo byagakwiye kujya bikurwa muri etajeri z'ibitabo bigurishwa, kuko biroga benshi kurusha kubakiza. Iki ni igitekerezo kiri fortement negative, gifite negativite nyinshi cyane, donc kibi, kuko uwo nguwo byamubayeho akabifata nk'ihame, yabuze n'umubwira ko atagomba kugeneraliza. We yahise agwa mu kintu bita muri philosophie scolastique y'ibyo bakita generalisation abusive. We aguye muri icyo kintu cyo kuvuga yuko nta muntu uturuka muri iyo nzu cyangwa muri ubwo bwoko cyangwa se ngo muri ibi n'ibi ngo ushobora kubaho ngo atanywa, ngo atarwana. Aranywa agasinda, yamara gusinda akarwana, nuko kandi gukunda abagore ni ibyabo n'ibyo ngaho nyumvire rero. Sasa rero ikintu kivamo iyo mu gihe wasomaga wemeje ngo bana ko cyakora koko ibi ni ibyacu, wumva ko kantu konyine wemeje, ugahita wikomereza ugasoma, kuko wagashyizeho vi, intekerezo nyinshi cyane ziri muri wowe zirakakira zikabike. Aka kantu rero kagiye gukura ari igiti cy'umunuko cy'umubore, kazakura ku buryo inzira zose uzacamo uzaba uyobowe n'iki giti. Nugera ahantu ukabona baranywa inzoga, kazakubwira ngo mubizi se mu miryango yanyu ntimwinywera, wajya ukanywa agacupa hariya, dore na za nkekera zijya zirirwa zikuvuga ziri hariya, nibagira ubuzitihe. Dore nura mugore wicaye hariya na n'umugore mwiza. Ibya bindi bitatu bigize icyo wibeshye ko kiba ku muryango wawe urabibona muri ka kabari. Ubwo wari ugiye ku isoko guhaha cyangwa guhahira abana n'umugore, wari ugiye mu kiraka runaka, ariko urabanza wibeshye uvuge ngo reka nciyomwe agacupa kamwe, nuko hanyuma biraza kurangira shobuja wari ufite imodoka wagombaga kujya kumutwarira akubuze, naguhamagara ujye umureka ujye yerekana ngo dore ba bose baba bamamagara ngo nta ninyinya ntaho njya. Nabonye umuntu umeze gutyo bakamuhamagara akajya avuga ngo boss iyi nguyu ngo nawe ngo aranyubira, ngo nifatiye agacupa ngo aramuhamagara ngo ndajya gukora. Tekereza umuntu ugeze aho hantu. Sasa ahangaha icyo nshaka kuvuga, ashobora kuhagera kandi akahava, Uwiteka arakiza kandi bica mu nzira nyinshi, ariko cya giti cy'umuvumo uko kigenda gikura kigira ingaruka ku myitwarire yawe muri sosiyete. Uko ugenda, uko ubana n'abantu, uko witwara wowe ubwawe n'umuryango wawe,
n'uko wibona wowe ubwawe ku giti cyawe. Akenshi uyu muntu cya giti yateye muri we ntabwo aba azi yuko yagiteye. Na cya gitabo ndetse yasomaga agera hakibagirwa ko kinabaho, ariko icyo cyamubibyemo cyo kiri gukura. Hanyuma noneho l'inconscient yo ubwayo ntabwo ijya yibagirwa. Hari conscience, hari n'icyo bita inconscient. Ni kiraho kibika ariko kiba kimeze nk'ikidatekereza, ariko ibyo kibitse birazamuka. Hanyuma rero iyo ntijya yibagirwa habe na buhoro. Cya gitekerezo kigenda kidevelopa, kikamuzana amashami, hanyuma kigakurira mu nzira n'ahantu h'umwijima muri wowe, ari kure cyane. Icyo kintu gihinduka nka kanseri muri wowe, gihinduka nk'ikinyamaswa cy'ibiboko birebire bifite imigozi bizenguruka roho yawe n'ubugingo bwawe, hanyuma bigatangira kugenda birya ubugingo bwawe, birya roho yawe, birya imitekerereze yawe, hanyuma bikazahinguka inyuma ku mubiri. Ahangaha niho hava nervosité zihoraho, ubwo umuntu arakazwa n'ubusa, ibibazo by'imitekerereze n'ibibazo byo ku mubiri. Akenshi iyo umuntu amaranye ibi bintu igihe, nibwo hazamo ubwihebe bwumvikana no mu magambo avuga. Ni ibintu bikunze kubaho kusuhuza umuntu uti waramutse, ngo naramutse, ngo ndimo ndarushya iminsi. Uwo ni umurwayi, ndarushya iminsi iri hehe? Wowe uri hehe? Igutunga mu biki ku buryo wowe uyirushya? Wabaza umuntu uti bimeze bite? Ngo ni iby'iki gihe. Iki gihe se ni ikihe? Ikitari iki gihe se cyo ni ikihe ahubwo? Nshatse kuvuga ibyo, nta gihe ku isi higeze nta wahabaye mu buryo bworoshye bataba barakubeshya ibyo ngibyo ukaba ari byo wamize bunguri. Uwo nguwo niwe ubaza uti mu rugo bameze bate? Ngo baraho, ngo nakubwira ngo iki se? Ngo ubu iteka umuntu muvugana ukumva ariyaturiraho ibibi, byo ni ukwiyaturiraho ibibi. Ntimugakeke ko ari ukuvuga ngo ndavuze uko biri, none urimo uriyaturiraho ikibi. Rero gukira kwawe birakomeye. Ahangaha nk'uko twigeze kureba amadini menshi agenda akicara ahantu hamwe, kuko abagize amadini bicara ahantu hamwe bakarema egregore. Iyo umuntu ashinze idini, urumva umuntu wenda yanatanze urugero, umuntu yari umufundi cyangwa yari umusongarere wirirwa yisambanira ahangaha atunzwe n'abayaya n'iki, akazagira gutya akabona umugore muzima usenga, hanyuma yabona wa mugore afite impano yo gusenga, atereka dushyireho idini, bagashyiraho itorero, nuko agatangira gusenga, ariko barishyizeho umugabo avuga ati tushaka icyo kurya. Donc bagiye gusoroma imbuto z'injiji zitazi gusoroma cyangwa zitazi yuko zifite ibyo basoroma. Hanyuma rero bagatangira bagashinga itorero. Iryo torero mu gihe gitoya ni haza abantu 10-20 bagashyira hamwe gusenga, bararema icyo bita egregore. Ya egregore iratangira kubaha guhanura, barahanura, bararondora, barerekwa, kuko bishyize hamwe pensée collective zabo, donc ibitekerezo byabo mu bwinshi bwabo byaremye umwuka. Uwo mwuka ubaho ukabengerana, ukaba umwuka umeze nk'imyuka yose iba mu isanzure. Uwo mwuka ukabaha guhanura, ukabaha kurondora, ukagera gute. Aba nibo banditse muri Bible mu buhora musoma, Yesu Kristo yabwiye ngo benshi muri mwe muzaza mumbwira ngo mwami mwami, ntitwahanuye mu izina ryawe, ntitwakijije ibimuga mu izina ryawe, ntitwazuye abantu mu izina ryawe,
ati nzababwira ngo nimumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe sinigeze kubamenya. Ko cyazababwira gutyo se kandi ibyo barabikoze mu izina rye? Nuko bafite ikindi cyari kibayoboye, ntabwo bari mu nzira ye, baribeshye. Impamvu uhagurutsa ikintu, iyo mpamvu niyo ikuyobora inzira uhoramo. Niba ushinze itorero ushaka ibyo kurya n'ibyo kwambara, ntabwo uri gukorera Imana, urakorera umufuka wawe. Rero ntuzabeshye ngo wakoreye Imana ngo kuko wavuye wasengeye umuntu agakira. No. Akenshi n'uwo muntu yavuye aho iyo egregore iri arongera akarwara. Iyo ahari arakira. Iyo ari muri urwo rusengero washinze wishakira ibyo indamu, ararya agakira, arya ubwo burozi bwawe agakira rwose. Ariko yajya ahandi akongera akarwara. Hanyuma rero uyu muntu nawe ufite ibitekerezo biri negatifu, nawe ubwe arema egregore. Bya bintu bimuzamukamo gahoro gahoro bikazahinduka ibimugize mu buzima. Mu mvugo hagatunguka ibintu by'ubwihebe, muri sosiyete akajya avuga dore bariya sha Imana zarabahaye, dore uriya sha yari umukene, dore nguriya uriya yarapfuye, dore ariko twebwe dore hari abandi wagira ngo Imana barayivukana mu mufuka. Ugasanga utuntu tw'utugambo tw'iminuko turi aho ngaho nitwo tumuba mu kanwa. Bavandimwe, ntabwo bijya bibaho yuko umuntu wiroze yagereranywa n'uwarozwe. Imbaraga ziba ku muntu wiroze mu bitekerezo bye gutya ni nyinshi ku buryo kumuvura ni ikirunga. Nta n'umurozi wamuroga gutya, kuko uyu nguyu uburozi afite buturuka muri we, nta nubwo akenshi aba azi ko abufite muri we. Noneho ibye akabona uko iby'ubushize byagenze niko n'iby'imbere bizagenda. Negativite yabayemo mu gihe gishize niyo imuyiboboye ndarumoma present. Ya present time we ntabwo azi yuko yakagombye kwihinduramo ubuzima bukaba bwiza, noneho akabona na future ye nayo izamera nk'aya past yaciyemo, nk'aya passé yaciyemo. Uyu kumuvura abavandimwe ni ikirunga, ni ukuzimu kurangaye ugomba kumanukamo ukajya gushakisha aho yabitse cya kintu. Uyu ni umuntu bifata igihe kumukiza. Uyu ni umuntu bigusaba kumugendaho ukamuganiriza ukareba ibyo avuga aho abivana, ukareba ibyo asoma. Akenshi bishobora kugutwara n'umwaka, imyaka 2. Mu gihe wo baroze bakoresheje dayimoni runaka akugeraho nyuma y'isaha imwe byose ukaba wabishyize hariya, ugasigara uganira na ya dayimoni uyibwira aho igomba gusubira, yisubiza mu ndiri yayo. Muti aganira n'abadayimoni, umuntu aganira na dayimoni gute atari dayimoni? Muca imanza, karibu sana, muca imanza ibyo ngibyo. Ariko uwo mwemera mwahinduye n'Imana, Yesu Kristo we yaravugaga ngo iyi ni dayimoni itumva itavuga. Hanyuma ntabwo yumva kandi ntabwo ivuga, hama akahita yibwira ngo muvemo. Yumvaga itese, afite aho yavuganiraga nayo mwe mutabashaka kumva. Ahubwo burya yaba yaravugaga yuko mwebwe muri ibiragi, muri n'ibipfamatwi bidashobora kumvikana n'iyo dayimoni. Kuki se byose yazimenyaga ngo nuko yari umwana w'Imana? Nta bandi se birukanye ayo madayimoni? Tujye dusoma ibishoboka, ariko dutekereze, turebe ibituri imbere, tubirebe mu buryo nyabwo.
uyu muntu urwaye gutya, ikintu cya ngombwa, uburyo bwe bwo gukira ntabwo buri hanze ye, buri muri we. Hari aho umuganiriza akaza kugera ahantu akubwira ati mu gihe kimeze gutya hari akantu kambayeho, naje kuba nari ukuri ndetse nakashye, ati naje gusoma igitabo, ati nsanga abantu bo mu miryango yacu twese, icyo gitabo cyavugaga yuko abasinga dukunda inyama, dukunda inzoga, dukunda n'abagore n'urugero. Ati ibyo ngibyo ndabizi, nabibonye kwa sogokuru, nabibonye kwa data, nabibonye nanjye mbyibonaho. Ukabumenya impamvu. Undi akaza akakubwira ati reka twebwe abakobwa b'abakono ntabwo tujya tugira amahirwe mu buzima, ubwoko bwacu bwari bagiye kuburimbura, n'abasigaye iyo twubatse ntabwo turamya cyangwa se turubaka abagabo bakatubera babi, tuba abanyamuruho mu rugo. Ndakaza akakubwira ati wizi se, yewe umukobwa w'abega, jewe ndakumena rwose, ngo nuko bavuze ko bagira amahane cyangwa se ngo basenga akazi nuko. Ugasanga hari ibintu biyobora abantu biva mu bintu byavuzwe, umuntu akikonforoma kuri ibyo bintu. Kuba umuntu wuzuye rero mu mubiri ukumva ko ari uko nguko, ariko ntabwo ari byo. Cyo ni ikimodoka kigutwaye, ntabwo uri uwo nguwo. Umurozi rero wa mbere ubaho nabonye ni uwiroze, akirogesha ibitekerezo bye, hanyuma rero ugatangira intambara ikomeye yo kumuvura. Ibishoboka byose wabikoresha kugira ngo uvure uyu muntu. Ahangaha bisaba yuko ugenda gahoro. Tekinike nabonye iba nziza ni tekinike ya regression, cyangwa iyo bita hypnose douce. Hypnotism ntabwo ari ikintu gikomeye, cyangwa ugakoresha sophrologie n'ibindi, hanyuma umuntu agakira. Donc ukextripa le mal iri muri wa muntu. N'ibiganiro ubwabyo, ugirana n'uwo muntu, iyo ubonye uko wamuha umwanya uhagije mukaganira, hari aho ugera ukumva aho yaguye. Noneho icyo ugomba kumubwira uti rero iki kintu wowe wemera yuko abo mu muryango wanyu byanze bikunze banywa inzoga, byanze bikunze bakunda abagore cyangwa barwana, iki kintu ugomba kukikuramo. Ntabwo nkikuramo kuko ndabibona kandi nanjye niko nteye. Ukamubwira uti rero ntabwo ushobora gukira iki kintu utakikuyemo, njye narinje kukubwira ko iki kintu bishoboka kukikuramo, kandi nukikuramo byose birahinduka. Icyo gihe biba byiza ko washaka urugero rw'umuntu wo mu muryango umuha, ukamubwira uti ese uriya ntabwo ubona yuko byaciyemo, ese uriya ntabwo ubibona. Aho ngaho rero bisaba yuko no kwitonda cyane, ukabimwereka witonze, ukabimwereka gahoro, ukabimwereka mu rukundo, gahoro kugeza ubwo azavuga ati ariko se ubundi wa mugani niba banabikora jewe kuki ntahinduka ngo jye. Aho ngaho ukaba uramufashe rero, ukamubwira uti ndashaka ko dutangirana urugendo, ndashaka ko abantu babona yuko wowe utagomba kunywa inzoga, ndashaka ko abantu bamenya ko udakunda abagore, ndashaka ko abantu bamenya yuko wowe utakunda kurwana, urundi uri mwiza, muri wowe ufite ibyiza byinshi cyane. Ugahera aho ngaho, ukamubwira uti tugiye gutangira urugendo, tugendane neza, inzoga zireke, abo bagore ntawe urutura umugore wawe, kandi kurwana, niba ushaka kurwana hariya hirya barimo barangaja, genda ujye mu gisirikare bazaguha imbunda urwane. Ariko kuza kurwana hano mu cyaro
kuko ufite ibigango cyangwa se kuko ufite uburyo urwanamo n'ibike, ntacyo bimaze. Kurwana ntabwo ari byiza. Wirata ko unywa inzoga ntabwo ari ikintu, wirata ko ukunda abagore nta cyiza uzavanamo. Gutyo nuko umuntu arahinduka, agahinduka wese ukamureba ukamuyoberwa. Ubwo aho ngaho hari dayimoni uba ukoresheje se? Iyi ni inzira yo kuvura umuntu wiroze akoresheje intekerezo mbi yishyiramo, akoresheje amagambo mabi yiyaturiraho, byaraturutse ku bitabo bibi yasomye, byaraturutse ku magambo mabi yumvisha mu bantu mu miryango, byaraturutse se mu madini aho bamwaturiyeho ibintu runaka, gutyo n'ahandi henshi. Nta muntu ubaho urushya kuvura nk'uyu nguyu, ntawe nigeze mbona. Nyuma yo kureba rero uburyo umuntu aba yariroze n'ibikoreshwa, nta miti yindi, nta kintu kumuganiriza, ni hypnose. Isufi yuko mubwira akaryama hariya agahumeka neza, ugasa nkaho mugiye muri meditation, nuko ukamujyana hagati y'ibitotsi no gusinzira, ukamumaintaininga aho ngaho, umuganiriza gahoro gahoro. Nuko we ubwe hari aho aza kukubona nk'umuntu barimo baganira mu nzozi, nyamara kandi atariho muri iyo eta yibashije kuyimushyiramo, niho umutangira kumugida, umuyobora inyuma mu buzima bwe bwahise. Niho mugenda mukajya kubona cya kintu aho gishinze, niho mukirandurira mwembi mu ntekerezo, mu biganiro, muri hypnotisme, muri ya hypnose douce. Ibi ngibi iyi hypnotisme arabona atangiye kuyigisha, bazi uko ikora. Ntabwo ari ibintu biga igihe kirekire, gusa bigusaba kumenya psychologie humaine, mukabisaba kumenya le psychisme et ses fonctionnements n'ibindi. Ntabwo ari ibintu, c'est pas la mer à boire. Ntabwo ari ngombwa kujya kubyiga imyaka 20 mu mashuri kugira ngo ubimenye. N'en déplaise ko ababyize. Reka turebe rero uburyo amarozi umuntu ashobora kuyirinda, cyangwa se uburyo umuntu ashobora kuyiyaka. Hari ibintu ushobora kwiyegereza bishobora kugufasha kurwanya amarozi. Bimwe bimera nka izora, nk'uko urabona plastique yumutse nziza, umuntu agukizeho urutsinga rw'amashanyarazi ugakinga ya plastique, ntabwo umuriro ukugeraho. Donc hari bimwe bimera nka izora, donc bituma ya marozi atakugeraho, ariko ahari. Hari ibindi bikora nk'ibyo nakwita derivateur. Derivateur ni ukuvuga bidevia, bishobora no, c'est pas ntabwo ari donc bishobora gufata bya bindi bikabigumana ntibibashe kukugeraho. Iyo bifasha bikabigumana, birayenga, bimera nk'ibiguye ikuzimu. Ibyo ni ibihe? Ni amakara. Aya makara acanwa mu biti by'inturusu, murayareba. Buriya amakara agira imbaraga. Hari n'amakara yihariye, narayababwiye, hari n'abayafite, barayazi n'ibyo arimo akora. Iyi charbon de bois ikurikirwa n'amazi. Burya amazi agira imbaraga cyane, amazi ndayakunda. Hari point, ibintu bisongoye byose. Hari n'amabuye, za tourmaline, za topage, ibiki, amabuye menshi atandukanye. Ibyo mvuze, donc charbon, amakara, amazi, ibisongoye n'amabuye bifite imbaraga
zo gusenya no kumira bunguri imbaraga z'umwijima zigacebera zikabura, niba ariko navuga. Le charbon de bois iyo rero tuyikoresha gute? Burya charbon de bois cyangwa se ikara no mu nganda charbon irakoreshwa mu gupurifiya amazi. Ikara burya irimira imbaraga zirimo zizerera mu kintu. Amakara aramira. Dukurikije umuhanga Papusi, un grand magicien, yavuze yuko ikara rishobora kumira imbaraga zose zizenguruka mu isi y'umwuka, zipfa kuba zije zigana aho rya kara riri. Iryo kara ntago rituma zisubirayo, ziraba absorbe, ziraburirwa irengero. Ni muri ubu buryo ushobora gufata ibintu byawe byandujwe imyuka mibi ukabishyiraho ikara, ukaba urabihumanuye. Kandi ikara ushobora kurikoresha no mu buryo bwo kwirinda. Donc niba hari imbaraga ziza zikagutera, rya kara rikamira, ukarikoresha nka protection mu kwirinda. Hari ibisongoye. Iyo tuvuga ibisongoye, ahangaha hazamo fenomene y'amashanyarazi cyane rwose. Ibisongoye aha ni imisumari ihagaritswe hahandi hasongoye hareba hejuru, ni za epingre, ni inshinge, ni biki. Buriya biriya bintu birakoreshwa cyane cyane cyane. Za pointe métallique cyangwa se udusongoye tw'ibyuma dufite imbaraga zo gukurura icyitwa les fluides astro-électriques. Izo fluides astro-électriques ni ziva mu biremwa by'umwuka bifite imigambi mibi cyangwa imigambi mibisha. Ni ukuvuga ngo niba umwuka mubi uje ukugana, uje kukugirira nabi, icyo cyitwa fluide astro-électrique kiba kiri mu rwego rwo hejuru kuri uwo mwuka, usa nk'uwaka umuriro. Iyo uje ugasanga hariya hari imisumari 4 ireba hejuru cyangwa 6 cyangwa 8 gutyo, ya misumari, bya bisongo by'imisumari bihita bikurura za mbaraga z'umujinya wa mwuka waruzanye. Aho ngaho rero wa mwuka ucika intege, ukamera nk'isogisi rishaje riri aho ngaho ryakwedutse. Ibisongoye bikozwe mu byuma byose, ibisongoye byose bikozwe mu byuma, iyo ubishyize munsi y'uburiri bwawe, niba waterwaga nijoro, wa mwuka uraza. Niyo wakwinjira ukiri ku muryango, wa mwuka urakandagira n'ukandagira, bya bindi bisongoye birawujomba, ukiri no ku muryango birawujomba. Donc wa mwuka umera nk'ukandagiye nyine umusumari nyakuwukandagira. Niba ari umurozi rero noneho sasa ugutera mu buryo bwa asar, ukabona hari umusaza ugutera buri aza kukuniga cyangwa aza kukubwira ngo tugende cyangwa ngo ibiki, araza akituguka mu cyumba, ukabona arimo arabyina sekadegeri, arimo akandagira ya misumari, kandi iyo yibereye hehe munsi y'igitanda, ariko no ku rugi arimo arayikandagira. Ubwo ntabwo azagaruka, agenda agiye. Ushobora kwibaza uti nzabigenza gute se niba ngewe ntafite igitanda, mfite matora nsasa hasi? Mu by'ukuri icyo ntabwo ari ikibazo ukwiye kumbaza, kubera yuko ntabwo ari jyewe ugena ubuzima ubamo. Niba uwo mwuka ugutera ukaba ushaka kugira ngo
uwirukane, wagura igitanda niba biri mu bushobozi bwawe. Ariko noneho indi nama nshobora kukugira, ushobora no gufata bya bindi bisongoye ukabishyira hafi y'urugi, ukabishyira hafi y'idirishya, ukabizengurutsa amatora yawe. Ntabwo ari byinshi, si ngombwa kurara ntabwo ari ngombwa kurara hagati y'ibisongo. Ejo mutazabikandagiramo mute insibika iradukoze kabisa. Bishyire, fata hafi y'umuryango, bihashyire hafi y'idirishya, hafi gutyo dutandukanye hafi y'amatora yawe. Hanyuma umwuka mubi nuza uraza kureba ibiza kuba. Niba ujya uwubona uraza kuwubona ubyina sakayonsa na za kireba nzenze uvuza induru. Tugiye ku mazi, amazi aho ava akagera amira imbaraga zizerera, amira inzererezi z'imyuka. Niyo mpamvu iyo ugiye ku mazi, ugiye utembera, wumva unaniwe, urahagera wajya ukumva hari ikintu kikuvuyeho, ukumva uratuje, ukumva wakwirebera amazi, ukumva aho ngaho, ukumva nibwo ubaye muzima. Ubwo ibibi byari bikurimo amazi aba abimize. Najyaga mbwira umwana twakundaga kuganira akavuga ati ariko shati ibintu bibonye mugira imico myiza. Nkamubwira nti wavuka kuri muhazi se ukaba mubi? Ndavuga abahavuka, ntabwo mvuga abahimukira. Buriya wavukiye iruhande rw'ikivu ubu umwana mwiza, wavukiye iruhande rwa muhazi nuko. Imico mibi ntabwo ikuzamukamo ngo igufate, kubera yuko ntabwo bivamo. Ujya kuri muhazi nuko waba ushoye inka, imico mibi ikagenda, wasubira ugiye kuzana amazi nuko. Nibyo bajya no gutura hafi y'amazi ni byiza. Ntabwo nirase, mu mbabarire, karagaciyemo. Kandi niba kabakomerekeje, grand pardon, big pardon. Amazi ndimo ndasuka ji, naza kumva mumbwira ngo nakoze ikiganiro ngo ndimo no kwihagarika. Muze mbahe ji yitwa hibiscus cyangwa hibiscus. Yongera amaraso, ivura impyiko. Mba nicaye amasaha n'amasaha, izi mpyiko nizimara kuba ubureti kugira ngo nzajya mbabwira ndyamye se, ntagera aho igitotsi kikanwara nkanagona, nkigisha kugona ntibikabeho. Amazi akurura imbaraga mbi. Imbaraga zose mbi umuntu azanye, imbaraga mbi zose ziserera, iyo zigeze ku mazi zirabura, ziguma aho ngaho, amazi akazigumana. Amazi y'umugisha niyo byaba byiza ko wakoresha. Nababwiye amazi y'umugisha uko bayakora. Hari n'ayo bita oristrale, donc aya ni amazi ukora ukaza gufata urukwi ukarucana, ukaza kurizimiriza muri ya mazi, amazi ukayakoresha. Hari ikiganiro gihari ntaravuga cy'ukuntu bakora cyo bita l'oristrale na gregorienne, amazi ya Gregori. Nayo nzayabereka, nzabibabwira. Iyo ukoresha amazi asanzwe biba ngombwa ko uyahindura mu gitondo na nimugoroba. Donc ayo waraje nijoro hafi yawe, mu gitondo ukayahindura, ukahashyira andi, nayo ukahindura nimugoroba, kandi ukoza neza icyo yari arimo, kuko yaba ayo mazi yaba n'icyo kintu byose biba byagiyemo imbaraga mbi cyane. Ariko ubundi biba byiza ukoresheje amazi y'umugisha cyangwa l'oristrale, nibyo byiza. Uragenda rero ukayamena muri wese cyangwa ahantu hari amazi atemba. Ariko amazi y'umugisha yo ntabwo akora gutyo. Ngo mvuze amazi asanzwe. Amazi y'umugisha yo iyo amaze gufata za mbaraga mbi arazisenya zikabura, ku buryo aba akiri yose. Niho atandukaniye n'amazi asanzwe. Amazi asanzwe yo bisaba ko ugenda uyahindura mu gitondo na nimugoroba, ariko amazi y'umugisha yo uyakoresha inshuro nyinshi.
hano hari aho ukoresha icyo bita cire vierge cyangwa se ibinyagu cyangwa ibishashara. Buriya ibishashara by'ubuki mwa bantu mwe mu bintu bifata imbaraga mbi zikabigumana, ibishashara ni ibya mbere. Niyo mpamvu iteka mubona buji zikozwe mu bishashara, niyo mpamvu mubona na buji ubwayo ifite uko ikurura imbaraga mbi ikazigumana. Upfa kuba bamaze kuyisharija cyangwa se ushobora no kuyikoresha. Njyewe nabonye n'abantu akenshi atari ngombwa ko akoresha buji yabanje kuba sharije, kubera yuko hari aba yifitiye force negative mbi zimuriho nkeya cyane ku buryo niyo ayicanye akayitegereza ziragenda. Donc hari ababa barwaye cyane, hari ababa barwaye gahoro. Nuko ibinyagu cyangwa se ibishashara bya bindi nyine byo mu buki, ibi bintu bikora gute? Buriya ubashije kubona ahantu hari ubuki ukavanamo kiriya binyagu cyangwa biriya bishashara by'ubuki, hanyuma ukabishyira iwawe, hanyuma ukajya ukataho agace gatoya ukagashyira mu ishashi ukakagendana. Mw'abantu mwe, imbaraga mbi zikujya kure. Uzafata umuntu warakaye umujinya wishe umuha ikiyiko cy'ubuki, azatangira yisetse nk'unyweye urumogi. Hari na pierre de protection, hari amabuye ushobora kwirindisha. Iyo wamaze kumenya umubumbe ugize umuntu, ni ukuvuga buri muntu buriya afite umubumbe we. Hari abafite umubumbe wa Saturne, Jupiter, Mars, Soleil, Venus, Mercure, Lune, gutyo. Umenya uburyo ushobora kumuha ibuye azajya yirindisha. Aka kantu mu kanote ahantu ndabakopeje mubyumve neza. Iyo wampaye itariki wavukiyeho, ukwezi n'umwaka, menya n'ibuye ryawe iryo ari ryo. Iyo maze kurimenya ndakubwira, ukagenda ugashaka impeta ya zahabu, hanyuma bakayandikaho imwo imbere hahandi hajya ku mubiri ijambo ryitwa tetragrammaton. Iri jambo ryitwa tetragrammaton tuzarireba. Mugiye kuryoherwa inshuti zanjye, mugiye kuryoherwa. Iyo bamaze kurishyiramo rero, urugero uyu nguyu dukoresheje impeta ya zahabu. Ngiye kubabwira nkurikije buri muntu icyo yakoresha. Gusa ufata ano ya zahabu, ano d'or. Umuntu wavutse, donc umuntu ufite umunsi wo kwa gatandatu akoresha ibuye ryitwa escarboucle. Escarboucle niryo akoresha bagashyiramo imbere rya jambo bita tetragrammaton, ko nta mwuka ushobora kumutera. Umuntu ufite umunsi wo kwa gatanu cyangwa Jupiter bazakoresha ibuye ryitwa beryl. Ufite umunsi wo kwa kabiri Mars azakoresha ruby. Ufite umunsi wo ku cyumweru azakoresha diamant. Ufite umunsi Jupiter ntagaragara kwa gatanu, Jupiter ni kwa kane ni beryl, Mars ni kwa kabiri ni ruby, Soleil ni ku cyumweru ni diamant, Venus ni kwa gatanu azakoresha emeraude, Mercure kwa gatatu azakoresha topaze, Lune lundi kwa mbere azakoresha opale. Sinzi niba mwumvishe icyo navuze. Ano ya zahabu ni wa muzenguruko w'impeta. Hanyuma ya mpeta ubwayo bazashyiramo ibuye. Iri buye mvuze niryo uzajyamo hagati, ariko ya mpeta mu muzenguruko hahandi hagana konoza ku mubiri bazandikamo ijambo ryitwa tetragrammaton. Hanyuma umuntu iyo umaze kumukorera consultation amenya umunsi we w'icyumweru. Iyo amaze kuwumenya amenya ndi buye rye. Niyo mpamvu mvuze ko
ufite umunsi wo kwa gatandatu Saturne akoresha Escarboucle, ufite umunsi wa Jupiter wo kwa kane akoresha Beryl, ni B na E na R ngufiya na ya na R ndende. Ufite mu munsi wo kwa kabiri Mars akoresha ibuye ryitwa Rubis, hanyuma ukoresha umunsi wo ku cyumweru Soleil akoresha ibuye rya Diamant, ukoresha Venus, ufite umunsi wa Venus donc umunsi wa vendredi ni Emeraude, naho Mercure kwa gatatu ni Topaze, hanyuma kwa mbere Lune ni Opale. Ubwo rero wa muzenguruko wa ya mpeta ubugizwe na zahabu, hanyuma bagacomekamo akabuye kamwe muri akangaka bitewe n'umunsi wawe. Nanjye nzabakopeza mbageze muri secondaire no muri université kwa data mu ijuru. Iyi ngiyi iba ni impeta iba ifite protection ikomeye cyane. Izindi protection bakoresha ni parfum, ibihumura cyangwa se incense. Hari rero nyine incense nkuko nabibabwiye, ibi ngisi nibwo mbisubiramo cyane, zifite imbaraga mu kwirukana imyuka mibi nka musk, benjoin, myrrhe, galbanum na oliban. Ahangaha se mbakopeza se nkeza mbakopeza cyane ubwo ntabwo ari ibibazo ra. Kazedaje mu kanya mbabwire ibijyanye na incense ukuntu tuzajya tubikora. Dushobora gukoresha amasengesho ku bantu benshi mwita ko bakoresha imbaraga z'umwijima, bazi imbaraga z'isengesho kurusha nuko mwebwe mubizi. Burya isengesho ni inkuba, isengesho ni inkuba ku mbaraga mbi. Niba uzi neza yuko umuntu akugirira nabi mu buryo bwo kukoroga, muvandimwe wimwifuriza ibibi, musengere. Niba umuzi, niba unamukeka, musengere. Ariko uramusengera ute? Mana, dore uriya mwana w'umubi aranda kunyica, umurimbure, umukate ukuguru, umunigagure. Iyo ni Imana isa nkawe nyine. Umuntu ukoherezaho imyuka mibi, umusengera usaba Uwiteka kumugarura mu nzira nziza. Iri ni ryo sengesho rimutsinda. Saba Uwiteka Data wa twese uhoraho uti, Nyagasani Data wanjye nkunda cyane, mbabarira Korode uriya wanzengereje ndoga, umugarure mu nzira nziza akire n'umwana wawe, ndanjye ndamukunda, wohereza ibyiza kuri ya Nsibika Korode. Iyo wohereje isengesho ryiza kuri wa wundi ukuroga, birakugaruka wowe waryohereje. Ako kantu rirakugaruka. Iryo sengesho ryiza wohereje kuri wa wundi mubi ukuroga rirakugaruka, kandi riza ari influx positive. Ako kantu wa wundi abyuka yohereza ibibi, wowe urasenze wohereje ibyiza kuri we, ni direct. Ibyiza nibyo bigaruka. We ibyo yohereje haza ibyiza, kuko wowe wohereje ibyiza kuri we. Iyo yohereza ibibi, ariko wowe bikugeraho ari byiza, kuko ugarukwa n'icyo wamwoherejeho nawe. Donc iyo umuntu arimo akorezaho ibintu bibi nawe ukamwoherezaho ibibi, uba urimo kuba kabiri ibyo ugomba kugaruka. Haza bya bindi yohereje, hakaza n'ibyo wowe ubwawe wohereje bikugaruka. Ako kantu ntabwo mukumva. Niba umuntu arimo anyoherezaho ibintu bibi, nanjye nkamwoherezaho ibibi, kandi ibyo nohereje bingaruka, ya intention ni ukuvuga haragira ibibi bye bingaruka, donc ibibi bye anyohereza birangeraho, ariko n'ibibi ubwanjye namwatuyeho ninjye biri bugarukeho. Aha rero biba byiza yuko ukwifuriza ikibi umwifurize icyiza. Yesu Kristo mwemera yarabivuze. Tuzareba n'amasengesho yihariye arwanya amaji noire. Arahari. Hari rero indirimbo
hari indirimbo muribuka nk'indirimbo nashyize ku rubuga rwa Telegram yo mu Rwanda n'iyo mu mahanga, iriya ndirimbo buriya umwuka wagusingiriye ukayishyiramo ukayumva, umwuka urakubwira ngo mwirirwe muramuke ndetse murabeho sinzanagaruka. Indirimbo zimwe rero n'amajwi amwe n'amwe yirukana imyuka nk'uko nabibabwiye. Hari les boro chanta, hari za sembare, hari inzogera zo mu kiliziya, hari n'inzogera zo abatibe bagira icyo bita cloche tibetain. Birahari byinshi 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 byinshi. Ariko njyewe ahangaha njyewe usibye gukoresha amazi, ikintu nabonye kigira imbaraga, umunyu wafashe ukawuha imbaraga runaka, uyu munyu unywa energy vitale z'umwuka mubi ukugendaho. Energy vitale, iyo mvuze energy vitale mvuga ngo imbaraga zigize umwuka mu mwimerere wazo, imbaraga zimwe za originale zigize wa mwuka mubi ugutera. Uyu munyu urazirya ku buryo wa mwuka usigara umva igishushushungwe nawe ubwawo ukarimbuka. Noneho n'imbaraga ziba zizenguruka hejuru zinagana, umunyu urazimira. Umunyu bavandimwe ni gahunda. Hari n'ubundi buryo rero tugiye kureba, icyo bita méthode de contre envoûtement, uburyo ushobora kurwanya ibyo bakoherereje. Hari uburyo bubiri ushobora gukoresha iyo donc bakoroze. Ushobora kohereza ibyo bakoroze ukabyoherereza uwakuroze, cyangwa se ushobora kubifata ukabyohereza mu kindi kintu. Ahangaha niho nabonye ushobora gufata nk'ikintu kikuriho ukagishyira mu tuntu tw'inshinge na twa epingre, kikagenda kikeberamo hariya, cyangwa ugakoresha icyo bita dajite. Tugiye kubireba, wa muntu akajya yohereza ibintu bye by'ibirozi bikaza bikajya muri twa tuntu, we ababona ari wowe. Ubwo ndabakopeje, utabona 9 ku 10 ndamwirukana. Tugiye kureba uburyo umuntu abikora rero. Hari icyo bita transfer. Iyi ngiyi cyangwa transfer, iyo umuntu akoroga, ibyo yohereje biraza wowe ukaba wamaze gukora ikintu, biza guhita bijyamo, cya kintu kikabyakira nk'aho ari wowe. Ahangaha ushobora gufata icyatsi wateye cyangwa se inyamaswa. Hari abafata nk'umuserebanya akawushyira ahantu, yarangiza akawuhindura icyo bita receptacle. Ni receptacle bivuga icyakira. Noneho hari ibyo ukora, ibyo bohereje bikaza muri wa muserebanya, warangiza ukawurekura ukagenda ukiberaho uko babyohereje bikajya muri wa muserebanya. Iyo bawishe urabimenya kuko ujya kumva byagarutse. Niyo mpamvu abantu bamwe baprefera kubikora nko ku mbwa, akaba afite imbwa iri hariya bakajya bayigaburira igahora irwaye, cyangwa injangwe, cyangwa se ikindi kintu, cyangwa se agatera igiti hanyuma kikajyamo bya bintu. Ariko iyo ari nk'igiti bisaba ko ari igiti kiba cyoroshye. Hari nk'igiti, ibiti ngewe nabonye byakira neza ibyo ngibyo, ni igiti cyitwa anemone, igiti cyitwa lila, pervenche na violette. Iyo ari inyamaswa ushobora gukoresha igikeri, imiserebanya n'ibindi. Ariko hari akantu ngira ngo nivugire ku giti cyanjye. Iyo ari inyamaswa
ugakoresha ibyo ngibyo, njye ntabwo binjyamo neza, ntabwo bimacinga, ntabwo bivamo, reka niyo byaba ari ikimera gute. Umuserebanya uvuka ntabwo wari uhari. Uwo muserebanya nubwo ureba cyangwa icyo gikeri gifite umuryango, gifite ibindi bikeri cyabyaye, gifite ikigore cyacyo. Uwo muserebanya ufite umuryango. Sasa wowe ni ubuhe burenganzira ufite bwo kujya gufata umuserebanya w'abandi ko atari n'uwawe ukajya kuwushyiramo ya myuka mibi? Donc hari umuryango ushobora gufasha umugore wo muri uwo muryango, donc umuserebanya w'umugore uri mu mbabarire Kinyarwanda, cyangwa ufashe ikigabo kigize uwo muryango ukagihindura ikiroge, ubwo uwo muryango ntabwo uhemukiye. Ushobora gufata icyo gikeri ukagishyiramo iyo myuka kigahinduka kibi kuri wa muryango wacyo cyabagamo, usenya umuryango w'ibiremwa byari biri hariya, kuko byo ni ibiremwa, ntabwo ari abana b'Imana. Igiti cyagombaga gukura kikitangira umwuka mwiza, kikakira umubi tuba dusohoye. Ugifashe nta ruhushya kiguhaye, ntabwo ukivugishije, ntabwo ugize ute, ugikubisemo bya bindi byose bakoherereza. Bavandimwe rwose, personnellement jewe rwose je déconseille l'utilisation d'un animal cyangwa se d'une plante pour faire un transfert, et ceci pour des raisons simples. Personne n'a le droit de décider de la vie d'un être vivant, surtout quand c'est pour lui faire du mal. Kandi si vous prenez cette décision, vous en subirez tout de même un retour. Ngovuze igifaransa namaze ngo nuko byari bimpoza ahantu. Nta muntu ufite uburenganzira bwo kudesida icyo akoresha ubuzima bw'ikiremwa runaka cyangwa bw'igiti runaka, nunabikora bizakugaruka. Donc abantu bakora ibi bintu barimo baranyumva, baribo abo ndi kubwira. Iyi transfer mukorera ku nyamaswa mukayikorera no ku bimera ntabwo ari nziza. Ça c'est très mauvais, ça c'est très mauvais. Ntabwo ari byo. Retour à l'envoyer, kubisubiza aho byaturutse. Ahangaha benshi barahumva. Aha, katsi babwira kamwe se mpagakeye. Ndimo ndashaka uburyo twashaka umupira wa mupira bashyira kuri robine, bakajya bashyiramo icyayi cya romare cyangwa se amazi ya romare na hibiscus, bakashyira muri robine noneho bakajya banyoherereza nkajya kuko niba ari ingotomezi na ariko se bavuga amagambo nk'aya ngaya utanywa ntiwanapfa. Ntabwo mbyinuba, ni umurimo nahawe na data uhoraho, gusubiza ibintu aho byaturutse. Niba rero umuntu akuroga ugashaka kubisubizayo, ubikora ute? Imbaraga akohereza mbi n'imyuka mibi niba biza bifite ikigereranyo cy'igipimo cya 60%, wowe ubisubizayo wabikubye gatatu, bikaba 180%. Iyi niyo metode yewe nemera. Donc dukoresha icyo bita dagide. Bamwe bangora dagide ariko njye myita dagide kuko nzi nicyo bivuga mu kilatini. Dagitus. Ufata ikintu, njyewe nkunda ngaho muraje mu ntera amabuye, nshobora gufata igipupe imbere nkagishyiramo ibintu runaka, nshobora gushyiramo ubuki, nkasukamo n'amata, kuba nagifunze ku buryo nta bitari busohoke, nkashyiramo inshyushyu, nkashyiramo ikivuguto se, nkashyiramo ariko ikivuguto gifite efe itari nziza, ubundi inshyushyu niyo nziza, bashyiramo n'ubuki, nkashyiramo n'utuntu duhumura,
hanyuma warangiza ukagifunga neza ku buryo bya bintu bitari bumeneke, hanyuma imbaraga yohereza zikaza, noneho cya gipupe mba nagifunze ahantu hose ariko mu maso ari hafunguye, ibyo yohereza byose bikaza biza muri cya gipupe, ubwo we ababona ari jyewe ari kubikoraho. Igipupe nkajya mbyuka nkagisiga amavuta ya Elayo, amavuta agahita we wamuroza ahita yabona, akabona ko nisize amavuta ya Elayo, nkagisiga amavuta akanyerera nuko hanyuma nkagenda noherezamo imbaraga. Wa wundi uroga azakomeza abikore kuva ku munsi wowe wakoreyeho cya gipupe, uzabara iminsi 28. Ya minsi 28 nirangira, uzafata cya gipupe ugenda urebe ahantu hari igiti, uhacukure uhambemo cya gipupe. Noneho kuri uwo munsi wa 28 hazaba ari byo yohereje bijye mu gipupe, ugende ugihambe munsi y'igiti s'il vous plaît, bibaye byiza cyaba igiti kinini, ntuzareba agati gatoya ajumbaze ngo mbonye nk'agati gafite metero imwe ngo kaba gahagije. Shaka igiti cyakuze gifite imizi, uhambemo icyo gipupe. Nimara kugihambamo nkora iki rero? Ku munsi wa 29 araberwa, wa murozi akohereza. Baba we, imbaraga zose mbi cya gipupe cyakiriye muri ya minsi 28 zikuba 3. Kamaraje mubwira ngo 28 kuba 3 ni kangahe? Mufate za calculatrice, mufate za machine. 28 kabiri ni 56. 380 na kangahe? Na 4. Hanyuma zirasubirayo zikubye 3, ziramukubita, arayoberwa inkuba imukubise yariyo. Mu buzima aragenda avuga ko uri umurozi wo mu rwego rwo hejuru. No kuvuga ngo hari akantu nababwiye mu kiganiro cy'amarozi kitwa kwetablisa, cyo bita link, gukora link cyangwa gukora lien na wa murozi kugira ngo ibyo akora bimugarukire. Ni ukuvuga ngo wowe ntabwo ari wowe ubuze kubyohereza, ahubwo cya gipupe kuko yakomeje yoherezamo bya bindi agira ngo ni wowe, yagiranye lien cyangwa link na cya gipupe. Ugishinguye cyatsikamiwe n'ubutaka, gihita igitsikamiwe n'ubutaka cyose kiraturika, kirabora. N'umuntu yamushyize mu gitaka arabyimba, agatumba, agaturika umubiri. Cyo kibiri mwirirwa musiga, ntabwo mvuze ngo mureke gukaraba no kwisiga. Hanyuma noneho igipupe nacyo gihita gifata za mbaraga aho kikohereza. Wa muntu akubitirwa ahareba inzega. Ushobora kwirogora ukoresheje icyo bita plomb. Plomb sinzi ko nabyita, ariko iyi tekinike ya plomb nzayigisha ukwayo, nayiteguriye ikiganiro cyayo. Reka mbabwire action préventive contre l'emboutement, mbabwire ibintu mushobora gukora kugira ngo mwirinde yuko babaroga. Igihe cyose musokoza, igihe cyose mwiyogoshesha, mujye murinda imisatsi yanyu. Izo nzara zanyu, ubwo bupande bw'inzara n'ibiki byose mujugunya hirya no hino, ibyo bintu mujye mubireka. Abanywa amatabi, ka gace kisigara usigaje washyizemo amacanshwe yawe, ukajugunya kure. Ikindi, fata igiceri ugishushanyeho umusaraba, kandi icyo giceri donc reka nkubwire uko bikora. Genda ugura icyuma gishyashya cy'isugi, icyuma. Numara kukigura ugende ukijandike mu mazi y'umugisha kiraremo. Ya mazi y'umugisha bibaye byiza akaba ari ku mboneko z'ukwezi, ya mazi y'umugisha ukayashyira mu gisorori cyangwa mu mbehe. Imbehe niyo nziza,
donc ufata imbehe ushyiramo amazi y'umugisha, hanyuma imboneko z'ukwezi kwa kundi ukwezi kuba kwabonetse ariko nini cyane, uraze iyo mbehe n'icyo cyuma hanze. Ubwo ngubwo mu gitondo isaa 11 ugende uvaneyo imbehe yawe n'icyuma. Ubwo byagiye imbaraga zitagira uko zingana, ntabwo nabura uko mbivuga, nzabivuga mu kindi gihe mu tumaze gutera intambwe twigiye hejuru. Ubwo ngubwo ugenda uzane cya cyuma cy'isugi cyaraye mu mazi y'umugisha, amazi y'umugisha yaraye mu mbehe, imbehe yarajwe hanze hari umwezi w'izuba w'ukwezi, ukwezi kwazoye kwaje ari ukwezi kurinira pleine lune. Hanyuma ufate cya cyuma, ufate igiceri cyawe gishyashya cy'ijana, icyo dufite kinini hano, ushushanya umusaraba ku giceri cyawe. Numara gushushanya umusaraba, ufate icyo giceri ucukure munsi y'urugi rwo muri salo ugitabemo. Mama mia, bazajya bohereza bibakubite usange zasakaye bataye umutwe basaze. Nako kantu konyine. Ikindi ushobora gukora, genda ugura ishwagara. Nurangiza ugende ushushanye umusaraba ukoresheje rya shwagara mu rubavu rumwe rw'inzu, imbere, inyuma no mu rundi rubavu. Ukoresheje ishwagara ushushanya umusaraba byonyine ukoresheje ishwagara, ubundi urekera aho ngaho. Ibyo ni action préventive, geste préventif. Noneho rero zo hari ibyo bita la colonne napolitaine, sindi bivuge la figue n'ibindi, kuko byo rwego turimo muri uyu munsi ntabwo twabikora, ariko dukoresha n'ibindi bita talisman zikozwe mu mabuye, mu ndabo, mu mpapuro bandikaho amagambo bakabishyira mu kantu wambara, ku bishushanyo se ushyira mu nzu cyangwa ugendana, amagambo runaka y'imbaraga n'ibindi. Ushobora no gukora za pentacle, narabibabwiye byose nzabereka uko bikorwa. Ariko talisman zibasha kurinda umuntu ni ziriho hexagramme n'ijambo ryitwa abracadabra. Hexagramme iryo jambo hexagramme muryandike, hanyuma uraza kubona uko ibimeze, na pentacle uraza kuyibona uko ibimeze, noneho ugashyira ijambo abracadabra tout simplement. Ariko yandikwa, iri jambo ryandikwa kuri parchemin vierge ukoresheje encre de Chine. Hariho n'inigi abantu bambara ziba zirimo iryinyo ry'inyamaswa, urugero nk'iryinyo ry'intare, iryinyo ry'urusamagwe, urusangiriye na loup, ikirura, ingurube y'ishyamba, na urs cyangwa cya kindi kinini kiba ahantu hakonje, cyangwa se hari n'abakoresha nk'urwara rw'injangwe, rw'ingwe, rw'urusamagwe, rwa gepari, gitarangwe n'intare, ukabyambara mu ijosi cyangwa se kuri poignet droit, ku kuboko kw'ibumoso. Ni byinshi ushobora gukoresha. Hariho formule préventive rero, amagambo ushobora kuvuga, kandi aya magambo yarakoreshejwe mu kirere no mu gihe, entre le temps et l'espace. Kuva kera cyane aya magambo yarakoreshejwe. Ayo magambo ushobora kuyandika kuri ruba ifite kureri, riba murayizi ifite kureri y'icyatsi verte, hanyuma ukayakureri verte ukayambara hehe, kuri poignet yawe y'ikuboko kw'iburyo. Niki wakwandikaho? Ushobora kwandika ijambo aremia. Aremia ni aremia nyine, ariko hahera inyuguti ya hash, ni a na ra ndende na e na ma na i na a na ha. Aremia iryo jambo rikora iki? Ni ijambo rituma umenya indyarya n'abagambanyi.
urabamenya upfa kuba wambaye ka kariba kawe ku kuboko hariya abantu barimo bakorera bavuga baturiya we none ibyo yambaye ni ibiki, urimo urakora umuti, urimo urabakorana, urimo urabakoreramo, urimo urabakoramo. Hari kahateri ni ca na a na h na a na ta na e na ra ndende. Kahateri aya n'amazina y'abamarayika mwarayabonye, ni akurinda imbaraga mbi zose. Shavakia ni ca na h na a na va na a na ka na i na a na h. Iyi ngiyi ikurinda imbaraga zose ziza zihishe kandi igatuma ubwumvikane mu muryango bwiyongera. Muze kuyandika muri bya bindi mugugurengamo. Hakamiya ni ha na a na ka na a na ma na i na a na h. Éloigne les ennemis occultes, yirukana abanzi bo mu mbaraga z'umwijima bitwikira amajoro, batera urungabangabo mu bituza by'abantu. Gasome yasura kulauzubila binasi, baba mu majini no mu bantu, minarijinata nasi, baba mu majini no mu bantu bihisha. Ngaho ubwo mbakorera umuti nk'umwana w'Imana ubakunda, ufite urukundo rwinshi ku bana b'Imana no ku bana b'umubi, ndabakunda cyane cyane cyane. Uwiteka ajye abaha umugisha ubwo nkoze umuti. Bana b'Imana mugire umunsi mwiza. Ariko nari nibagiwe icyo nababwiye ku bijyanye n'akantu hano ka incense, ntabwo nari kubivamo. Izi incense rero ngiye kuzibabwira muri ubu buryo bana b'Imana. Murabizi ko kuva kera abamagiciye, abapadiri n'abandi bantu bose bakoresha ububani. Rero hari icyo bita incense basique. Incense basique ni izihe? Ni oribani, benjwe, ni mire, kandi zikaba ziri mu dupande cyangwa se mu tubuye tumeze nk'imicanga, ugashyira muri accessoire. Ni aka kantu nashaka kubabwira ni gute ushobora kubucana. Ni ugushyiramo rya kara, hanyuma ugashyiraho, iyo rimaze kwaka neza ririmo rigira riyagirana, ugashyiraho twa tubani dukeya, hanyuma byashoboka ugakoresha pince à sucre, iriya niyo ukoresha no gufata rya kara. Hanyuma ikindi ni ugukoresha charbon actif cyangwa charbon ardent. Yego. Ikindi se navuga ni iki? Nababwiye iyi asa foetida uburyo ikoreshwa, benjwe, oriba, mire, copal, camphre, soje na storax, sang de dragon na benoite. Ahangaha nababwiye akantu nongeye kubabwira kubakopeza, niko nashakaga kubabwira. Umuntu iyo usanze umunsi wawe ari uwo ku cyumweru, donc ukorana n'umubumbe twa planète soleil, umubumbe w'izuba, ukoresha incense dahabi. Iyo ari umunsi wawe wo kwa mbere ukorana n'umubumbe w'ukwezi ni mire, kwa kabiri ukorana n'umubumbe wa Mars ni incense de Nazareth murayuzi. Mercredi Mercure ni incense en rarume, jeudi ni Jupiter ni benjoin, vendredi ni Venus ni Bethlehem, hanyuma samedi ni Saturne ni riba. Kayo ubwo mba nabakopeje nk'abana b'Imana. Mugire umunsi mwiza. Uwiteka abaho umugisha barinde, Uwiteka abaho umugisha bamurikishirize amaso he abagirire neza, kandi Uwiteka abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro.